Uyu muntu twaje gusura ni umuntu udasanzwe. Mu magambo make, nta muntu asengera nkagenda atabonye ukuboko kw'Imana. Iyo agusengeye, inyatsi zirakira, uburwayi bugakira, ibibazo wari ufite bigakemuka, amasezerano atinze gusura agasohora, cyane ko we yivugira ko atari we ubikora, usibye Imana ibimurimo. Niyo mpamvu abantu benshi bagenda bamukunda. Davis, usanze ni mu mwanya mwiza, ndi mu mwanya mwiza wo kubana n'Imana. N'aka kanya tuvugana ndi muri 3 jours. Mperuka ibiryo mu minsi 3 yashize, n'ibyo kunywa mu minsi 3 yashize. Aya pasiteri, oya, oya. Hoye ibiki? Ariko ushobora kuburya nijoro, wenda ku manywa ntu Reka, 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 sibyo. Turi sangahe? Turi saa 6 gutyo zirengaho. Turi saa 7. Mperuka kurya ibiryo byo kuwa, none turi kuwa kangahe? Mperuka kurya ibiryo byo ku cyumweru nimugoroba. Turi kuwa kangahe? Turi kuwa gatatu. Ni nayo mazi mperuka gushyira ku cyumweru. Yes, ni iby'agace kenshi gakomeye kuduhitamo hano kuri Gonarike Plus. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Njye nitwa David, ninjye mugiye kubana muri uru rugendo nakoreye mu karere ka Rubavu, ndetse nkanayoba n'ibiganiro byose turi buze kuhakorera. Ndabasuhuje hano usabwa mwerere mwa muri Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda, mwumve ko mbasuje kandi nababwira ko mbakunda cyane bivuye ku mutima, n'abakunda cyane bivuye ku mutima. Sinakwigarukira hano mu karere ka Rubavu nje gusura umukozi w'Imana Pastor Labani. Uyu Pastor Labani mumenyereye kuri Gonarike Plus, ariko nanone ni umuntu Imana yagiriye neza, imuha impano zitandukanye, impano zo gukiza, gusengera inyatsi, ndetse n'impano zo gusengera abantu mu bibazo bigiye bitandukanye. Uyu ni umuntu Amen, udasanzwe amen, mu buryo amen, amen. bw'iyobokamana twaje gusura. Abenshi mumenyereye gukubita abazimu akabazengereza bakagenda batareba inyuma. Uyu muntu twaje gusura ni umuntu udasanzwe. Mu magambo make, nta muntu asengera nkagenda atabonye ukuboko kw'Imana. Iyo agusengeye, inyatsi zirakira, uburwayi bugakira, ibibazo wari ufite bigakemuka, amasezerano atinze gusura agasohora. Iyo aguhanuriye bisohora vuba vuba. Iyo aguhanuriye ntabwo ari bya bindi byo bavuga ngo umuntu aguhanurira amasezerano ukarinda upfa waribagiwe ko banaguhanuriye, cyangwa se ukarinda upfa ko uvuga ko wavuganye n'Imana ariko utarabona amasezerano. Uyu muntu twaje gusura, iyo aguhanuriye ni ako kanya, ni nko gusiga Imana imukoresha. Mbese ni Imana idasanzwe, Imana imurimo ni Imana idasanzwe, cyane ko we yivugira ko atari we ubikora, usibye Imana ibimurimo. Niyo mpamvu abantu benshi bagenda bamukunda. Uyu munsi rero mpagaze mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Rugerero, ariko nanone mu kagari ka Rugerero. Ntabatindiye cyane, anari hano hafi yanjye. Reka musabe aza asuhuze Abanyarwanda muri rusange, niturangiza tugende tujye kwicara ahantu turi buze kuganirira. Amen, amen, David. Yesu ashimwe Basa cyane. Mumeze mute? Tumeze neza. Wari uhagaze hariya, navuga ati kubanza usuhuze Abanyarwanda. Ndashima Yesu Kirisito. Nanjye impamvu mbona ahagaze hano, mba ngira ngo babone ko natembereye. Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kirisito Mwami wacu. Muri Imana nabane n'abakunzi bacu kuri Gone Arike TV Plus. Yego, uyu munsi ntabwo tuba turi twenyine, turaba turi kumwe na Ndi Umukristo TV. Amen. Niwe muyobozi wa Ndi Umukristo TV. Munyerekeye mujye gukora subscribe. Ariko nanone reka mubaze akajambo kamwe: abantu bitege iki? Abantu bitege gutabarwa n'Imana, bitege ibitangaza by'Imana, bitege gukira, kubohokana aka kanya. Imbaraga z'Imana zirahari, Imana yiteguye gukora imirimo muri bo. Yego, nk'abantu Amen. bakuzi nko gukubita abazimu tukabazengereza bakagenda ubutareba inyuma. Tubabwire iki? Uyu munsi abazimu? Bo bakurikira ikiganiro bizere, ubundi ni njye nabo. Hanyuma Ni njye nabo. Hanyuma turabakumbuje, uyu ni umuntu udasanzwe. Reka tugende, turi hano twicara, ariko nanone murabona mpagaze mu muhanda, turi hafi yiwe. Tuje kwicara nagira ngo mbereke n'ahantu mpagaze. Amen. Murakoze Amen. cyane. Amen, amen. Yego, nkuko twari tumaze kubibabwira ko tugiye gushaka ahantu twicara gatoya tukaganira. Uyu munsi rero nicaye hamwe na pasiteri, tugiye kuganira nkuko nari nababwiye. Pasiteri, Amen. meze mute? Meze neza. Mbere ya byose reka tubanze twiragize Imana. Mwami Imana yacu, ndagushimiye, izina ryawe niryubahwe. Uri Imana isumba byose kandi urakomeye, ndetse ugira neza bugacya bukira, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Wakoze imirimo n'ibitangaza, ubana natwe Mana, turakunezewe cyane, izina ryawe nirishimwe. Twongeye gusengera bene data badukurikira ku mbuga nkoranyambaga, cyane ku binyamakuru byacu Ndi Umukristo, Gone Yarike TV. Data wa twese mwese mwamudukunda, reka dusengere ba bashiki bacu, ba bene data babane tubana mu buzima bwa buri munsi twandikirana. Data, mu izina ryawe Yesu Kristo, ngaba narabamenye, ngaba mbahoze ku mutima, mbasengera Data mu izina ryawe Yesu Kristo, kandi natwe baradusengera tukabibona, izina ryawe rigashyirwa hejuru. Nubanire natwe, Mwami dukunda, Umwuka wawe Wera atugirire neza kandi atuyobore, ndetse adufashe muri byose. Ntihagire icyo tuvuga hano ku bwacu mu marangamutima yacu, ahubwo Yesu mwiza, Mwami dukunda, ineza n'imbabazi zawe bitindane natwe, kuko uri Imana y'urukundo. Ngaho nyemerera utwegere. David mwene data twenda gufatanyamo ibiganiro, nawe Umwuka Wera wawe amubemo kandi amugereho, ndetse data mwiza, Mwami dukunda, umurinde kuvuga ibijyanye n'amarangamutima yewe, kuko wowe njimana uducunsha umuriro w'Umwuka wawe Wera, aba ari utuyobora kuby'ineza n'imbabazi zawe. Izina ryawe niryubahwe. Ngadufashe muri byose, turinde muri byose, tugire neza kuby'ineza n'imbabazi zawe. Niko dusenze Imana mu izina rya Yesu, amen, amen. Urakoze cyane kudushyira imbere y'Imana. Amen. Hanyuma rero, umeze ute? Meze neza, ndashimba Kristo. Mu bugingo no mu mubiri meze neza, cyangwa se mu mwuka no mu mubiri ndumva ngomeye. Nahoraga mbwira abantu ati muvuga ngo nzana abakozi b'Imana, ariko ndi kumwe na Pastor Labani. Mba nezerewe cyane, mba numva nuzuye amashimwe. Imana ishimwe cyane rwose. Hano ku Gisenyi mumeze mute? Ameze neza. Hano Rubavu akavura kabonetse, ejo kaguye, donc urebye dufite amahumbezi. Mbese urabona nta kibazo? Amababa Dufite y'Imana amahumbezi. arakurinze. Imeze neza, David. Umurimo wa Kristo umeze ute? Umurimo wa Kristo uhagaze neza. Mw'ibi bihe ngibi tuvuga ngo biragoye, ariko abo Kristo yavuzeho aracyaduhisha. Ese Pastor, wemera ibintu by'imyaka? Imyaka urayemera? Umwaka ubaho rwose. Iyo umwaka ubaho, umwaka ubaho ku batarakizwa. Iyo umaze gukizwa no kubohoka, ukira imyaka. Uzindutse mu gitondo ngo ugahura n'imbeba, ngo ugahura n'ikintu runaka, ngo ubugize umwaka. Iyo uhuye ugasuhuza umuntu runaka, ngo ubugize umwaka. Keretse wa muntu wavuye mu rugo adasenze. Ariko abakristo twebwe turaryama tugasenga, turarya tugasenga, duhaguruka mu gitanda tugashimira Imana ko tubonye amanywa. Niba inyoni zishimira, kubura umuntu kudashimira nawe ndabwo ubuzi ikikurimo, nta nubwo ubuzi nuko ubayeho. Umuntu ashobora guhita yibaza ati: ese pasiteri, abantu bagenda bahamagara ari benshi mu Imana igenda ikoresha ibitangaza, atinya iki mu buzima busanzwe? Nkatwe dutinya kubaho turi mu buzima bubi. Wowe ni iki kintu utinya mu buzima busanzwe? Buriya rero ngiye mu bintu ndinya icyaha. Ndinya icyaha, nicyo ndinya. Ngubu iyo umuntu aguhamagara umunyabyaha, ubifata ute? Akagukurikira akavuga ati: nanjye nshaka kubohoka, ariko ugasanga ntabwo ashaka kwicuza ibyaha, afite ibindi akurikiye, wowe byakira gute? Iyo umuntu aje yenda ashaka ibindimo, mbere ya byose ni uko manza kumwegereza Imana, kuko burya imigisha yose tugira, amahirwe yose tugira, iyo atubakiye ku Mana, burya aba ari ukurushywa n'ubusa. Bene ayo mahirwe aba ari akanya gatoya, ariko amahirwe yose yubakiye ku Mana, yenda hari nk'umuntu wabona arwaye, ariko mu by'ukuri akaba asoma ku gatama, akaba ariwe muntu ushobora kwikuba ari hirya agafata ingumi ya bene cyangwa se umugore wa bene uwo nguwo. Mbere ya byose banza kumusaba kwihana mbere y'uko ambwira ngo shaka yenda kunsengera kwibi. Nabanze yihane, kandi ngamubwira ngo kwihana kwiza no gushyira mu bikorwa. Utihana wiyererukije ngo ni uko ushaka ibindimo, ntukihane wihane, kuko yenda ushobora kumpamagara ushaka ibindimo, ushaka iby'Imana yagukorera, yenda ikabikora. Abaza bakurikiye umugati gusa. Urakoze cyane. Niba ukorekeye umugati, umugati hari igihe ushobora kuwubona, ariko umugati mu by'ukuri ukawunezererwamo, ariko mu by'ukuri uri umwana wo kurimbuka. Njyewe rero icyo banze kwibandaho cya mbere ni ukubanza gukiza ubugingo. Namara gukiza ubugingo, ubugingo bwicwa n'icyaha. Icyaha cyamara kuvaho, ngagusengera, niba ari uburwayi, niba ari ikindi cyifuzo, tukamenya n'amakuru Imana iri buguhereze. Nshaka kukubwira. Hanyuma no kuri Rwanda reke twari tugukumbuye, abazimu tubakubite tubazengereze. Akanya nabanzaga nawe ureba ko nagushyira muri mood neza. Ndimo Nanjye nkujye rwose. muri mood neza, n'abadukurikiye nabo bajye muri Davis, mood neza. usanze ni mu Umurimo mwanya w'Imana. mwiza, ndi mu mwanya mwiza wo kubana n'Imana. Vraiment. Nk'uko usanzwe ubivuga ati umpamagaye Parisebo. Ndi mu mwanya mwiza cyane. Ariko urambona mu maso, ubundi niko wambonaga. Oya, ubu ngubu ufite ubundi bwiza budasanzwe, ariko uriya pasiteri buri munsi urantungura. Buri munsi urantungura uko mubona. Cyane. Ariko igihe twamenyanye, buri munsi ukonje, ubu usanga pasta yambereye mushyashya. Ubwo ni ubwiza bw'Imana, nta kindi, ni amavuta y'Imana. Usibye ko nyine ariko Buriya njyewe kirazira ngo mare ukwezi kumwe nshyiremo ko ninda arafata amasengesho, no. Amasengesho buri munsi urasenga wowe, pasi? Oya. Wamara ukwezi ubundi udasenze kandi buri munsi. Ubundi Niba n'andi masengesho oya, nazo reka ngusobanurire. Yego. Ubundi Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo bene abo badayimoni ntibirukanwa, birukanwa no gusenga no kwiyiriza ubusa. Niko Yesu yabwiye abigishwa be. Bari batokesheje, biriza umunsi, biranga, ariko Yesu ahageze we arebaho gusa. Amaze kurebaho gusa, abigishwa bageze hirya mu aho biherereye bamaze: "Databuja, kuki twebwe byatunaniye?" Arababwira ngo bene uriya yirukanwa no kwiyiriza ubusa no gusenga. Hari abantu rero basenga bisanzwe, ariko hari no kwiyiriza ubusa, ariko nanone hari n'icyo Njyewe twita hari ikintu igitambo. ntari kumva neza, pasi. Ngo biragoranye kwamara ukwezi udafashe amasengesho. Ufate kimwe ngo ufate ikindi nta masengesho. Eh? Yego. Njye nyibaza none pastor ntago ajya asenga, afata iminsi yo gusenga mu cyumweru, niba n'andi masengesho. Ntabwo ndasobanukirwa neza. Ubundi bisobanukirwa n'abo dukurikiye babisobanukirwe. Urabona dutangiye ikiganiro dusenze. Shobora kurya ngasenga. Uko Nanjye ni nibyo ugusenga. ndimo ndavuga. Shobora gufata urugendo ngarusengera. Uko ni ugusenga. Ariko hari ikindi gihe cyo gufata umwiherero wawe n'Imana, ku buryo ibiryo uparika, amaji ugaparika, amazi ukavuga ngo wa mazi we bawitonze, ifiriti n'umuceri ugaparika, ukavuga ngo ngiye kwishonjesha. Ese Wanyumvise? amasengesho uvuga ngo ni ugufata ibihe, kurya ukiriza? Ica aba ari igitambo. Bibiliya ivuga iki? Mutange imibiri yanyu b'ibitambo, niko gukorera Imana kwanyu gukwiriye. Ah, pastor, hari umuntu twigeze kuganira, arangije arambwira ati ngo bitewe n'ikirere urimo n'amavuta ufite, hari amasengesho uba utagisenga, amasengesho yo kwiyiriza, kujya mu tuvumo, kujya mu mashyamba, kujya mu butayu. Uwo ni kazi ke, uwo ni kazi ke, uwo ni kazi ke. Niba Yesu yaravuye mu isi, kandi Yesu Kirisito niyo twikonegitaho, agisiga abigishwa akajya ku musozi, agisiga abigishwa agafata umwiherero wo gusenga, hari n'aho yababwiye ngo mfite ibyo kurya mutazi. Ibyo kurya yababwiye ni uwo mwiherero wo kubana n'Imana, kumva icyo Imana ivuganye nawe. Iyo uwo muntu yavuze ngo hoya, ngo hari amasengesho uba utagisenga, uwo ni kazi ke. Abo ni ba bandi bagwa bagasigarira ku burambe, bagasigarira ku ndimi gusa, bagasigarira ngo mva Imana iravuze kandi ndakivuze. Hey, iravuze kandi ntakivuze. Wajya kure ugasanga nta kintu. Hey, ntacyo yavuze, ati umva iravuze, umva iravuze. Abo ni ba bandi basigarira kukuvuga ngo mbere uko ngusengera mbonye ibintu bikomeye, mbonye wari uzapfa ejo bundi, mbonye wari ugiye kurwara ibirwayi bimeze gutya, none ugira ngo ngusengere banza usevinge amadolari 500. Abo basigarira gutera abantu ubwoba gusa, kuko bari mu burambe, ntacyo bakicyumva cy'ijwi ry'Imana. Nk'abantu badukurikiye muri iki kiganiro, tugiye gutangira ikiganiro neza, twumve ijambo ry'Imana, twumve amagambo y'ihumure. Nanjye ngo ubaze ibibazo nateguye. Mba nshaka kubwira abantu, akenshi iyo ndi hano njye mba nibariza, ariko nanone hari abantu benshi mba mbariza. Ariko nanone hari n'abantu baba bagomba kumva Imana bundi bushya, ariko ni ukuri, baba bagomba kwakira imbaraga ko ni ukuri, ko ni ukuri. Muri iki kiganiro abantu Abantu bitege gutabarwa n'Imana. Donc ngo umpamagara abanze yitonde, abanze yitonde, abitekerezeho. Utabona ikiganiro, wakumva uburyo kimeze, ukihutira gufata nimero. We banza wikonegite ku kiganiro, ubanze wumve amagambo y'Imana tugiye kuganira. Nyuma yayo uragera kuri nomero uyifate umpamagare. Numara kumpamagara witegure, niba ari kanseri, niba ari imivuduko, niba ari diyabete, niba ari umutwe, niba ari n'ibibazo, niba ari iby'amadeni, niba ari ibindi bintu byakuzengereje, witegure gutabarwa. Ça dépend ko nababwiye ngo ndi mu mwanya mwiza. Umwanya mwiza. Basi nanjye ndi kukubona mu bwiza bw'Imana pe. Cyane. Ntabwo ari uku nguku nakubonaga, ntabwo ari uku nguku. David, buno nzanze ndi mu bihe byo gusenga, nuko uri umuntu wanjye tuba twarabanye kenshi, ariko ndabona nagombye kuguha uyu mwanya, kuko ntabwo urimo. Bivuze ngo n'umuntu waguprofita yagukoresha ubu ngubu, wenda ushobora kutwemera, ariko n'ubundi akazi ntabwo ari akazi. Oya, akazi kacu gahoraho. Ariko uko tumaze kuvuga, bo abanze yitegure, avuga si koko. Akazi kacu gahoraho hafi 24 kuri 24 tuba dusenga. Dupfa kuba twahanye gahunda, naguha saa 9, naguha saa 3, ngaguha gahunda, ubundi ngaza tukakubita dayimoni. Nanjye uyu munsi niyo mpamvu navuye aho narindi nkava Rubavu. Kuganira. Hanyuma rero ikiganiro cyacu gitangiye gutya, Pastor, nkuko nabikubwiye, ngewe niko ndabaza, mba nibariza, ariko nanone hari abantu benshi mba mbariza, ariko nanone hari abantu mbasubizamo ibyiringiro, nanjye nisubizamo ibyiringiro. Niko Nawe kuri ariko. ubwawe ushobora kubwiza ukuntu mujya muvuga ati iri jambo rigufashe, nanjye rimfasha. Ubundi mu byo twize muri théologie, iyo ubwiriza abandi nawe bawibwiriza. Hanyuma reka dutangire ikiganiro. Kandi iyo wabwiye abandi bantu bakizera bagakomera, nawe uba wazamukanye nabo. Bishaka kuvuga ngo ibyafashije abandi nawe biba byagufashije. Ubwiriza abandi ariko nawe wibwiriza. Niyo mpamvu biri kuvuga ngo mwigisha abandi ntimwige. Mbere uko ufasha abandi, banza we Banza wifashe. wifashe. Mbere yo kugirira abandi neza, nawe banza wigirire neza. Hanyuma twavuze ijambo ngo twumve, ariko nanone tugire ikintu gishya twunguka mu mutima wacu ndetse no ku bugingo n'umubiri, byose bijyanirane. Hanyuma Pastor, reka dutange ikiganiro cyacu gutya. Ikibazo cya mbere ndibuze nifuje kukubaza. Pastor, umuhanuzi mwiza, umukozi w'Imana, Imana yahaye zigiye zitandukanye, yakoresha imirimo n'ibitangaza bigiye bitandukanye. Ukurikije igihe wakirijwe na n'ubu ukaba ukibirimo, ni ibintu bidasanzwe ku bantu bamwe, hari ababijyamo bakabivamo. Twebwe nk'abana b'abantu tudafite izi mpano zo kuvugana n'Imana, nubwo buri wese afite uko avugana n'Imana ye, ariko hari ukundi mwebwe Imana iba yabahaye impano zo kuba mwareba ibintu by'undi muntu, ukamubwira ati nyabuneka, niba bimeze gutya, ejo bizaba bimeze gutya. Niba ugiye aha, itonde, imbere yawe hari gutya. Sibyo? Nubwo wababajwe mwa iriya minsi, ariko ejo bizagenda neza. Twebwe rero hari ukuntu tugira ubwoba bw'iminsi. Pastor, ntabwo umuhanuzi, ujya ugira ubwoba bw'iminsi? Kuko ndi umuntu buriya David. Impamvu mba nkubajije iki kibazo, hari ukuntu wenda wowe ushobora kubuka ukareba ukavuga ati nubwo ejo bizaba bimeze gutya, nta mpamvu yo kugira ubwoba. Buriya ndi umuntu, dukorera Imana, tugakoreshwa n'Imana, Mwuka w'Imana akatubamo, ariko turagaruka tukaba abantu, ubimenye. Niyo mpamvu rimwe na rimwe n'inzara iturya, niyo mpamvu rimwe na rimwe tugira n'ibyo dukena, tukaba tubikennye, turi kugendana, kuko nyine Imana irahera hayo mu ijuru. Iyo tubonye ngiyo connexion, iyo connexion, niyo mpamvu nakubwiye ngo ndi mu bihe byiza muri iyi minsi. Buriya ngo abantu bazasengana nanjye muri iki gihe ni par seconde. Kuko iyo nakoze igihe cy'iminsi yanjye 3, mara ngandi mezi 3 njagenze meze neza, ndi fresh. Ariko ikintu ngubwira, nanjye nagira ubwoba bw'iminsi, kuko nanjye ndi nyagupfa, ndi nyagupfa. Kugira ngo uba ufite amakuru y'iminsi iri imbere. Amakuru urayahabwa, kuko wenda ashobora guhaguruka cyane, hari nk'abantu rimwe na rimwe banduma ngo njye gufatanya nabo gusenga, ngabisengera. Iyo mbonye bitarimo, hari igihe Imana imbuza, nkabe ati hoya, ntabwo umuryango wawe urafunguka, Imana ibinyemerere nze dukorane, dusengane. Ubwo rero duhabwa amakuru, yego, ntabwo tugenda njye mu mpinga abandi, ariko rimwe na rimwe hari n'igihe n'Imana iceceka, yamara guceceka nawe nyine ukaba muri ya misi y'abantu rimwe na rimwe iteye ubwoba. None se David, amasasu ari kuvugira hariya hepfo, sibyo? Koza akoba koza. Cyakora na nyicyo ndusha abandi ni uko nshobora kujya mu nguni hariya iwanjye, namara kujya mu nguni nkaba ati Imana rero dore ibintu birakomeye, twerekere hehe? Hari Ni iki twakora? Hari abantu bafite ubwoba bw'iminsi muri iyi minsi, bakavuga ati ejo, ejo, ejo. Wenda nanjye ndimo, wenda n'ibihe mba ndi gucamo, n'undi nawe afite ibihe ari gucamo. Ni ikihe kintu wamubwira? Ya kintu nababwira kwizera Kristo. We mwene data, we mushiki wacu, ye mukobwa, we musore, cyane nk'abakobwa, hari igihe umukobwa abona iminsi imugendanye, ariko ndamubwira ngo haracyari ibyiringiro. N'ejo bundi maze iminsi nsengana n'umukobwa ufite imyaka 40. Mirongo? 40. Ataragira umuchéri, ariko uyu munsi afite umuchéri, bamaze no gupanga ibihe by'ubukwe mu minsi iri imbere. Urwo ni urugero rwiza. Ako kantu k'urugero rwa gatanu Ubwo rero mpita numva ni keza. Yego, ubwo bahumure rwose, bahumure. Ushobora kuba ufite ubushomeri, basiyo bizagenda bite, ariko buriya umugisha w'Imana iteka ryose uhora urerekereje. Isaha ku isaha, umunota ku munota, rwose ibintu byahinduka nawe ukisanga mu mwanya mwiza, Imana ikaba ikugarutseho. Pasi, Yego. Ni ikihe kintu kigutera ubwoba mu murimo w'Imana? Ikintu kindera ubwoba mu murimo w'Imana. Yego, impamvu nikigutera ubwoba, n'undi nawe uragikurikira agasanga nawe afite ikibazo nk'icyo, nawe kimutera ubwoba, cyangwa nasanga kitari cyo guterwa ubwoba, ntabwo ati nta mpamvu yo kugira. Buriya nakubwiye ko ikintu kindera ubwoba mu buzima ni icyaha. Mu murimo w'Imana ikindera ubwoba ni icyaha. Iyo icyaha kidahari, numva mbagararanye na Kirisito. Iyo icyaha kidahari, numva ngendanye na Kirisito. Kandi iteka ryose ndi ku rugamba rwo kwirinda icyaha, naho ibindi ni Bivuze ibisanzwe. ngo n'umuntu udukurikiye, ikintu cyagombye kumutera ubwoba ni icyaha? Ni icyaha. Urupfu? Burasa ndi kureba urupfu. Urupfu Mu kanya mbibaza kukubwira ngo nanjye ngira ubwoba, ndi umuntu, yenda ngo urupfu. Ariko iyo uhamanya n'Imana, ukaba uzi ko nta cyaha, nta mutima ugucira urubanza, n'urupfu urarutinyuka. Kuko urupfu ntabwo ari icyaha. Turi kugendana? Urupfu ntabwo ari icyaha. Twe dusoma Bibiliya, bundi urupfu ni inzira, ni irembo, ni umuryango utwinjiza mu bwami bwa Kirisito. Hari umupolisi umwe ukomeye muri Rwanda yigeze kumpamagara mu bihe byashize, turasengana, turaganira, n'ubundi ashyiramo aka gisirikare, arambwira ati: "Pasita, ku rugamba hari igihe abantu bapfa, ariko n'Imana yabyemeye ko ifungura umuryango wabo bakajya mu ijuru." Kandi bari ku rugamba. Hari igihe bapfa, ariko Imana nayo ikaba yabyemeye kuko bagiye mu ijuru iyo babyizeye. No arakavuze. Sibyo? Kandi bari ku rugamba bahanganye n'umwanzi. Yego. Turiya igihe gupfa rimwe na rimwe nabyo biba, ariko birimo chance zo kugira ngo ujye kwihurira n'Imana. Ujya ugira ifuhe ry'umurimo w'Imana? Fuhe se nibyo mbamo. Ni ikihe Iteka ryose ni uko mbona umurimo w'Imana wakozwe neza. Ni nk'ikihe kintu kigutera ifuhe cyane mu murimo w'Imana, ukabona ukavuga ati: "Iki kintu kinteye ifuhe," ugafata umwanya ukagisengera, ndetse utanagisengera wabona kiri gutinda gukemuka, ukarara udasinzira, ukavuga ati: "Ngiye gufata amasengesho iyi minsi wenda runaka"? Ni ikihe kintu kigutera ifuhe ku murimo w'Imana? Ikintu numva kinshishikaje ni ukubona abana b'Imana banezerewe, no kubona nasenze ngabona ibisubizo byamanutse, nkabona byaje, ba nyirabyo babyakiriye, ni ukubona nasengeye umurwayi agakira, kubona twasengeye abo bakobwa tukumva ngo byaciyemo, ubukwe buri gutegurwa cyangwa se babukoze. Nicyo kintu numva kinshimisha cyane, ifuhe ry'umurimo w'Imana. Ikindi kandi, ngababazwa n'umuntu ukora umurimo w'Imana nabi. Buriya mbonye umuntu ukora umurimo w'Imana pacapaca, avangavanga, numva ndimara naterura ngatemba hariya nawe. Koko Mana, kuki bino bintu byihanganira ukabireka? Sibyo? Bituma bibaho. Ariko uzugira umuntu w'umuvugabutumwa yirirwa ahanurira abandi, nimugoroba ajye gusambana cyangwa asambane n'abo yahanuriye. Hey, ndagira ngo mbwire n'abantu mudukurikiye, mukunde ubuhanuzi, nanjye ndi umuhanuzi, ariko mujye mumenyamo n'ubwenge. Mujye mumenyamo n'ubwenge. Hari uza akaguhanura ati: "Hey, Imana yakumbaye, yaduhuje," kandi ari irari rye. Hey, Imana yakumbaye, yaguhuje. Yakugabije. Yego, hari na bamwe bavuga ati: "Reka da, umugore wanjye ari kunsuzugura, none Imana yambwiye ko atari uwanjye." Kandi ni inzobe yawe yabonye, ni amata yawe, ni amabono yawe yabonye, ari gushaka kukwigarurira. Hari abakobwa benshi n'abadamu bagiye bahura n'ibyo bibazo. Mujye muba maso, mujye muba maso. Ibyo byose mumva, mujye mumenya ubwenge. Uwo mukozi Imana rero nguwo, iyo numvise ngibyo ngabimenya, numva mbabaye, ati: "Ni Imana, natwe turi abantu." Hakumva numva ndi umuntu namufatira imyanzuro. Uwo akishushanya kabiri, akishushanya gatatu, akabimara mu kwezi, akabimaramo amezi angahe, cyangwa undi Imana birangira Imana ibasize ku karubanda, isi yose ikabamenya. Mbese iyo usengeye umuntu, ukabona ibibazo bye biri gutinda gukemuka, uba wumva ufite ifuhe Mba rikomeye? numva mfite ifuhe. David, n'aka kanya tuvugana ndi muri 3 jours mperuka ibiryo mu minsi 3 yashize, n'ibyo kunywa mu minsi 3 yashize. Aya pasiteri, oya, oya. Hoye ibiki? Gatatu. Ariko ushobora kuburya nijoro, wenda ku manywa Reka, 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 wapi. Iyo tuvuze igitambo ni Oya. igitambo. Pasiteri, buriya mu mutwe utatuma binshanga neza. Kuki se? Maze gatatu nta n'amazi ushyiramo. Impamvu byagucanga ni uko yenda ushobora kuba uvuga gusa bya bindi twavuze byo gusenga gusa bisanzwe, ugasengera iriya ration yawe. Nyine gatatu, gatatu. Gatatu, sibyo? Turi sangahe? Turi saa 6 gutyo zirengaho. Turi saa 7. Mperuka kurya ibiryo byo kuwa, none turi kuwa kangahe? Mperuka kurya ibiryo byo ku cyumweru nimugoroba. Turi kuwa kangahe? Turi kuwa gatatu. Ni nayo mazi mperuka gushyira ku cyumweru, none turi kuwa gatatu. Turi kugendana. Ni nayo mazi ushobora guheruka gushyira mu nda? Yego. Imbaraga uri kuzikura hese? Imbaraga kuzikura ngo ufite ako kabaraga? Yesu yaravuze ngo: "Mfite ibyo kurya mutazi." Kandi arongera aravuga ngo: "Ntabwo dutungwa n'umutsima gusa, ahubwo amagambo y'Imana ayo niyo adutunze." Impamvu ikomeye ni ukwegerana n'Imana, cyangwa hari ibindi byifuzo by'abantu? Ubundi njye singicisengera, sengera abantu b'Imana. Sengera abantu b'Imana tongo ni Yesu. Ntabwo tuzagera ku rugero rwa Yesu. Yesu niwe witanze ku musaraba. Burya ntibyari ku giti cye, byari ku nyungu zacu. Byari ku nyungu zacu kugira ngo tuzabone Imana mu izina rya Yesu. Tuzabona Imana, ariko mu izina rya nde? Rya Yesu. Iyo rero wamaze gutera agatambwe mu kwizera no gusenga, hari abandi bantu nawe ugomba kwibabariza, ugomba kwitangira. David, niba umumama, umubyeyi aguhamagara akakubwira ngo: "Mfite abakobwa bane mu nzu, uw'imyaka mike afite 25, undi ari muri za 38, sibyo?" Kuko utahaguruka ngo urwanane nawe, kandi ibyo ukabikora nta kiguzi. Niba umuntu akubwira ngo: "Maze imyaka 8 mbabaye," mfite ibibazo, sibyo, mbabaye, kuko utahaguruka ngo urwanane nawe. Burya ngo uwo nta nubwo aba agishobora gusenga. David, iyo mu bibazo ntusenga kuko uhera mw'ayo maganya, ariko ugeze undi muntu ugusayidira, ugufasha pembeni. Buriya David, ntaha twageze, buriya njyewe gutya niba ngira abo nsengera, nanjye mfite abansengera, barahari. Aho nagiriye abantu bashobora kuvuga ngo: "Rino zina rya Labani turyikonegiseho." Turi supporting. Yego, turyikonegiseho. Buriya umuntu ashobora kuba ari muri Amerika, ari Aziya, ahandi hatandukanye, cyangwa mu Rwanda rwacu hatandukanye, ari avuga ngo: "Mana, uhe umukozi wawe Labani imbaraga," nanjye abansengeye. Nanjye rero nk'umuntu ubyifitemo, bifitemo expérience, nzi icyo mba ngwiriye gukora muri ako kanya. Nuko ndakora ibiri kote, David, buriya munsi yaho hari akantu kazitse ugira ngo ndayegerane, sibyo? Wiki. Tumba mfite zino confidence ukagira ngo ni Kwibazaho imbaraga uri kuzikura. Ntabwo ari akawunga, ntabwo ari umuceri, ntabwo ari iki, sibyo? Kuko n'imbaraga zisumba byose. Hano tuba twicaginga, tugira ibintu tupusa, tukubita mu izina rya Yesu. Kuko nawe ndamurarikira gukurikira ikiganiro, mutabona ngo abangahe nzimusengera, nubwo nanjye mbyungukiramo, kuko nakubwiye ko iyo ushobora gufasha abandi, nawe ni uko wabanje kwifasha. Ugirira neza abana aba yarabanje kwigirira neza, umenya abandi aba yarabanje kwimenya, usobanukirwa abandi aba yarabanje kwisobanukirwa. Iyo utarisobanukirwa, ndi wasobanura abandi? Iyo utarifasha, ndi wafasha abandi? No, s'il vous plaît. Hey, sibyo? Ntibibaho. Ntibibaho ko wacecetse. Hari igihe bindenga. Nyine hari igihe bindenga, nkahita ndeba wenda nk'umuntu ntashobora gufata n'isaha imwe, kuvuga ngo kuva mu gitondo kugera nimugoroba atararya, ariko njye nkumva umuntu umaze gatatu atararya, nkabona imbaraga afite, uburyo agenda, nta kibazo afite, nkibaza uwo muntu. David, nuko imyaka igenda itwataka, ariko nigeze gufata 40. Iminsi? 40. Iminsi 40? Nigeze mfata 40, hari muri 2010, 2010. Numva umwuka ari kunyobora gufata amasengesho ya 40 jours. Iminsi 40? Eh. Ukwezi? N'iminsi 10. Iminsi 10. 40 jours. Ninjira muri gahunda zo gusenga, ariko sinabaza neza Imana. Mara umunsi wa mbere, mara umunsi wa kabiri, mara umunsi wa gatatu, mara umunsi wa kane, ndarya, ndanywa. Mara umunsi wa gatanu naragendagenda ngajya mu byumba by'amasengesho kuvuga y'ubutumwa. Ku munsi wa gatandatu numva menacoka. Ncitse intege. Numva natangiye gucoka. Nayoboye iteraniro ryanjye ryo ku cyumweru, ebana ari hatari. Kandi icyo gihe ngo ubyerese n'amazi ikidonde kimwe. Ngeze ku munsi wa karindwi, ku munsi wa munane, ebana numva biranze. Numva no kujya kuri ese sindi gushobora kujyayo. Ku munsi wa cyenda, ku munsi wa 10 nari nashashe akarago mu cyumba. Ku munsi wa 11, ku munsi wa 12 nda n'ikidonde ndafata cy'amazi. Ku munsi wa 13 saa 7 numva ubuzima burahagaze. 13. Saa 7 numva ubuzima burahagaze. Numva ubuzima burahagaze. Ahantu hikura ute? Numva ubuzima buranze. Ceceka nguha amakuru. Yego. Numva ubuzima buranze neza neza. Nareba ngabona wapi, nakicara nkumva ndibivamo, naryama nkumva ndibivamo, nagumamo nkumva ndibidongo, mba ng'umuntu urizigirizage. Mu masegonda 3 nkumva nshaka kwicara, mu yandi 3 nkumva nshaka gupfukama, mu yandi 3 nkumva nshaka guhaguruka ndabishoboye, mu yandi 5 nkumva nshaka kuryama nubamye, nkumva nshaka kuryama ngaramye, mba mizo zigirizage. Nabati nyamara hano menya ndi gusamba, timenya ndi gusamba. Ndapfuka bati mama nawe rero ndapfuye. Icyo gihe ijwi ryakura muri metero ndaryo ari ryo hagera. No ryageza muri metero ndaryo nsigaye ni muri njye, ni mu bitekerezo. Mbwira Imana ati nyamara Mana ushobora kubona ndi gupfa, Mana ko ngiye gupfa, Mana ndibona ko ngiye gupfa. Nzigara nayo masengesho, nyamara Mana dore ngiye gupfa. Natunguwe n'Imana no kururukira yambwira ngo Labani nyine wopfa. Ko Imana yakubwiye? Yambwira ati Labani mwana wanjye wopfa nyine. Nuko. Numva ngezemo ubwoba. Imana yavuze ngo nopfa. Numva ndikanze. Ndumva Imana uvuze ngo iki? Tuwopfa. Ijwi rirongera rigaruka, nyine wopfa. Ndagushimira ko wanyumviye gusenya iminsi 40. Wabyumvishemo ni ku mwuka wanjye ari kukuyobora, ariko ntiwagarutse ngo mbaze uko uzayikora. Ntiwagarutse ngo mbaze uko uzayikora. Yakubwiye ngo ufate iminsi 40, ariko niho yibaza ati nzayikora ute? Yego. Gutekereza ko uzahita uyikora rimwe yose igahita ishira. Nafatiyemo mu kwizera. Yego. Imana irambwira ngo wakagombye kumbaza ngaguha Koreye. ABCD kuzabikora. Wakagombye kujya wiriza ubusa, ukarya nimugoroba saa 12. None he kano kanya gira icyo ufungura, ariko nzakubona usoje iminsi 40. Madamu yacungeraga hafi aho, mubwira muri sinya mu minota 0 yarishije agakoma. Yareshe agakoma, yaramaze kugajisha. Umva tugendane bantu mudukurikiye. Bibiliya yavuga ngo ibyo kurya ni iby'inda, n'inda nayo ni iy'ibyo kurya, nubwo byose bizatsembwa. Burya Davi, namwe abadukurikiye turemye mu kurya mwa. Imana ntiguha umugisha wo kurya uzarya. Uzarya. Ni ukuri. Imana ntiguha umugisha wo kurya Uzarya. ukaba ukibishoboye uzarye. Burya dukozwe mu kurya. Yego. Niho nabimenyeye. Hanyuma Nasize ikiyiko cy'igikoma mu kanwa ngimizi. Numva za zigirizage nari ndimo zitangiye kugabanuka. Mizi cya kabiri. Noneho nicaye numva birakunze. Numva birakunze. Nyoye itasi yose. Numva ndahaza ndakindi norenzaho. Nditonda. Haleluya ariko. Yu, haleluya. Amen. Niba ari ibyo numva byanshubijemo imbaraga mwa. Iyo myaka yose ngubwiye. Numva bari ndako gatege ngifite kurirana n'uyu munsi. Ni ukuri ni nako kabaraga numva kuko ibyo bihe byanyongeye Mbese wumva ariyo imbaraga. mavuta Ni ukigenderaho. ukuri iyo nibutse ibyo bihe, iyo mbivuga numva mfite confidence, Imana yacu yahabwa icyubahiro. Madamu hagati aho ari gutunganya utuntu tw'utuboga tworoshye, natwo njyaho ngibiko nga 5, numva ndahagurutse mbaye inceke rwose. Imana ati sawa rero ngo komeza. Ngeje uhageze nongera njya saa 12 paka 40 jours. Ishize. Mbona ndayiminuye. None wenye iminsi 3 se, iminsi 3 ni utuntu duto None se cyane. Ubwo igihe kizasoza ryari cy'iminsi 3? Ndi bugisoze uyu munsi cyakora. Urasoza uyu munsi? Eh. Imana ishimwe. David. Ntazagaruka hano. David bambwira ati, rwose. Urabona ngo yafashe iminsi ibihe binini ngo ariko ngo byanze. Oya, tugomba gusenga ijuru rigafunguka, tugasenga ijuru rigatanga ibisubizo, tugasenga. Buriya nta kenshi ujya kubona abana b'Imana basubizwa. Kandi buriya nasomye, hari aho nasomye irambwira ngo iyo dusabye tugahabwa, ibyo ngibyo byubahisha Data. Hanyuma pastor, tugiye kujya mu ijambo ry'Imana mu kanya ku bantu badukurikiye, kandi hari n'umwanya turaza gufata nimero ya Pastor Labani ku muntu wifuza gusengana nawe. Nk'uko mubizi, gusengana nawe ni ibintu by'ingenzi cyane cyane. Cyane ko Pastor Labani ntabwo ari wa muntu utegereje ibihembo bya hano ku isi, ni umuntu utegereje ibihembo byo mu ijuru. Nibyo rwose. Abana b'abantu baza bababwira ati manzu umiki, manzu umiki, manzu umiki. Pastor Labani ntabwo ariko bimeze. Ntabwo ari kubiri Ntabwo rwose. ariko bimeze. Niba hari n'abantu bazi batwumva hano ungurikiye inshuro zirenze imwe, akaba ari byo namusabye, ngamubwira ngo mbere yuko ngusengera manzu mbe yandi 200,000, manzu mbe yandi 100,000, manzu mbe yenda wohereza amadolari aya n'aya, azabishyire muri comment. Abyandike. Hari n'uwo mberutse gusengera, nsa naho namwibagiye kumusengera, aranje koza gato mba ndamuhamagaye, ndongera ndamusengera, ndabatuyo uragarutse, ndamusengera. Ntibavuze ati pasite tubanye iminsi, reka ngugurire amazi. Ni ukuri. Nanjye urampa kwayo mazi. Narayamaze, narayamaze amazi rwose. Arayamaze. Cyakora hari jibu uragutomera. Cyangwa kuri ayo ngayo ya jibu. Hanyuma pastor, tugiye kujya mu ijambo ry'Imana, ariko ntabwo nananirwa kukubaza utuntu dukeya, kuko n'ubundi turaza gufata akanya tugusabe nimero yawe. Tubwire ijambo ry'Imana ntumva, kubera ko ni mu minsi 3, nawe uraza kutubwira nyine nk'umuntu utubwira ijambo ry'umunsi. Nta mpamvu yo gukora ibintu byinshi cyane ko twahereye kare tubwiriza. Pastor, ni ibihe bintu ujya ukumbura mu murimo w'Imana, cyangwa se ni ibihe bintu ujya ukumbura? Ibintu nyangombura? Mu murimo w'Imana, mu bihe by'Imana, ni iki ujya ukumbura? Mu bihe by'Imana, si buriya ibyo dukumbura ku Mana ni byinshi, ni Hari byinshi. iminsi ubu nyine ushobora kuba waragezemo, cyane cyane nko mu bantu, ukavuga ati abantu uko biri kose abantu bameze gutya, Imana nkumbuye wenda kino gihe twabaga tumeze gutya. Buriya cyane ngo muri iyi minsi turi mu minsi insengero zifunze, ngumbuye ibihe by'amateraniro. Ukumva hakurya bari gucuranga. Bo David, namwe muduteze amatwi, ng'umuntu wahagaze imbere y'intama kabwiriza, kabwiriza urusengero, avuga ngo nyoboye umukumbi, icyo Imana mbaye message yo ku cyumweru ndayibaha, uyu munsi bikaba bisa naho bisandaguritse. Ibyo bihe njya mbikumbura. Icya kabiri, ibihe byo mu butayu. Ibihe by'ubutayu, kwiya twajyaga za Kanyarira, za Ndabirambiwe, ibyo bihe ndabikumbuye. Byabaga bifite ingaruka nyinshi. Byabaga bifite ingaruka ziza gute? Kuba wajya nko mu ishyamba inkuba zikagusangayo, cyangwa se abantu bakaza kugutega bakaba bakugirira nabi. None se muri uyu murenge dutuyemo, hariho batera ibisohara kuri kaburimbo, yari yagiye mu ishyamba? Oya, iby'Imana se. Okay, nose yari yagiye mu ishyamba? Hari mu mezi ng'atatu ashize, hari umwana wari mu mbuga y'abingu bimukubitiraho, yari ari mu ishyamba? Ariko natwe tuba tugomba kwirinda, pastor. Yego, tugomba kugira amakenga, ntitwishyire muri risk. Haku nanjye nsanze uko hari risk, najya kuhenda iki? Hari umumama bahetse kwamburira ku gipangu cyiwe, yacuruzaga no, yari umu agent, atashye nakunje abo ngo bamucunze, ari gukomanga kuri portail yiwe, bihungu bituruka ngiriya nda byinshi, bamujomba ibisu, bamujomba ibisu. Baramwambura. Uwo mudamu ndamuzi, mu minsi yashize. Bamushyinguye. Mu mwaka washize byarabaye. Yari yagiye mu ishyamba se? Yari yagiye Kanyarira? Baramushyinguye. Baramushyinguye. Oh, Mana mutuza heza nuko. Buriya ndabizi neza, nimvuga ibi, leta yacu iradukunda kuko itureberera ejo hazaza. Dongo ni ng'abana banjye mfite, mbamenyera ejo hazaza. Hano wajya mu mbabura ava oya itonde, imbabura itagutwika. Hano wakina hafi y'imbabura y'amazi, ngo umwana muto mfite ava oya va hafi y'amazi, we ndamenya ibyo mukorera. Kandi ngende kumurinda y'amazi, nzi ko yamutwika. Yamutwika kandi bakumva nashyiramo. Yego. Ubwo rero natwe niko leta itureberera, niko leta itureberera. Ni byiza, ariko burya ahantu hose hari imvu. Uyu munsi wewe wageze shando nokoka ucaho. Ha, rero. Hanyuma reka Iyo munsi wageze biraba, buri wese n'igare rye, buri wese n'uruzamwica. Harucika urugamba, urusasu, yaba agendana moto ikabakubita hasi bagapfa. Hariho batumaho bombe ikamusiga, ariko yaba ari mu modoka imanuka ikaba agapfa. Buriya rero tubwire abantu, iyo umunsi wawe wageze, nda Munyarwanda yise umwana we ngo ndawuruhunga. Ntawe uruhunga rwamubonye. No. Hanyuma rero reka tujye mu ijambo ry'Imana. Yego, Ariko nanone pastor ntabwo turi buze kumukoresha cyane. Mwumvise ko ari mu bihe by'iminsi 3, tugomba kumuha akanya nawe akitekerezaho cyane, ko ari buze kubisoza uyu munsi. Wenda ejo twazagaruka cyangwa se ejo bundi akaba aribwo twumva ijambo ry'Imana. Pastor, ni karibu mu ijambo ry'Imana, turi buze kumara igihe kirekire. Sawa rwose. Ni ijambo ry'umunsi, mba ngira ngo numve ijambo ry'umunsi. Ni hano tubwira nta jambo ry'Imana tuvuze cyane ko aribwo buhanuzi Nibyo rwose. butavangiye. Ni karibu, nge ndaza kubwira abantu ikiza gukurikiraho nyuma, wa mwanya mwiza abantu bakunda. Niko bimeze. Reka turebe ijambo ry'Imana hano muri Zaburi y'145, dusome turi ku murongo wayo wa mbere. Aya magambo nayo ari kumfasha muri iyi minsi, ari kutubwira ngo: "Mana yanjye, Mwami wanjye, ndagushyira hejuru, nzahimbaza izina ryawe iteka ryose. Nzajya nguhimbaza uko bukeye, nzashima izina ryawe iteka ryose. Uwiteka arakomeye, ni uwo gushimwa cyane." Vuga ngo cyane. Cyane. "Gukomera kwe ndikurondoreka." Vuga ngo ndikuzarondoreka. Kuzarondoreka. "Ibihe bizashira, ab'ikindi gihe imirimo yawe, ab'igihe bazashimira ab'ikindi gihe imirimo yawe." Umva hano, nongere mbasubiremo neza. Ab'ikindi gihe. "Ab'igihe bazashimira ab'ikindi gihe imirimo yawe, bababwire iby'imbaraga wakoze. Nzavuga ubwiza bw'icyubahiro cyo gukomera kwawe n'imirimo itangaza wakoze. Abantu bazavuga imbaraga n'imirimo yawe iteye ubwoba, nanjye nzavuga gukomera kwawe." Imana yacu yahabwa icyubahiro. Amen. Buriya nshuti z'Imana kandi nshuti za Yesu, nta kintu kiba cyiza ngo gukorera Imana, nta kintu kiba cyiza cyane ngo kumva ubanye n'Imana. Buriya mwe y'isi abantu bafite ibyo bubakaho bagakomera, bafite ibibakomeza. Wakomezwa na bene wanyu, wakomezwa n'akazi ukora, wakomezwa n'imitungo yawe, wakomezwa n'amazu ufite hanze cyangwa se mu gihugu, wakomezwa n'umushahara uhembwa, ariko twebweho Twebwe dukomejwe n'Imana isumba byose. Buriya David, igihe kiragera amafaranga ndaba agifite icyo avuze, nubwo ari meza. Tumba mvuze gutya, ndayakunda nanjye, ariko ntabwo gotegeka ubuzima ngo ngore ibidakorwa kuberayo. No. Iyo rero wubatse ku Mana, kubaka kw'iyi Mana isumba byose, Umuremyi y'ijuru n'isi. Muririmbyi ikintu aririmbye aravuga ngo: "Ndagufite Mana we, ndabuzima." Buri kintu cyose kigira aho gishingira ubuzima, buri kintu cyose kigira aho gikomora ubuzima. Insina nubwo igira amazi, ariko uyiranduye birahagije ku kwezi, uwo mutumba iyo nsina iba yabaye ingwi bakayicana. Igiti nubwo kigira imizi kandi igera kure, birahagije ko kirandura, nyuma y'ukwezi kikaba cyabaye ingwi, bari kugicana. Inyoni Inyoni zigira ubuzima mu kirere, mu isanzure. Amafi nubwo agendanye imirabyo mu nyanja, ariko birahagije kwiroba mu masegonda 30, mu munota umwe ikaba yamaze gupfa. Umuntu rero nawe iyo atari mu Mana, akaba atari mu Mana, nda buzima. Ntabwo. Buriya hari abantu bazi ngo ubuzima ni ukuba utunze amafaranga. Hari aho ugera ubuzima bukakurya, hari aho ugera ukajya kuri bomboni, hari aho ugera indwara ikakwataka, ya mafaranga ndaba agifite icyo avuze. Ukayasiga kandi yahari mu Mana. Rero yego, n'abakristo n'abizeye Imana turapfa, ariko hari urangiza ubuzima hano mu isi iyo wakoreye Imana yawe ivuga ngo imuka ngo tuba tuvuye mu bwiza tugiye mu bundi. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Bari kunyumva? Haleluya. Reka dusoze. Dawidi niwe yavuze muri aya magambo ya Zaburi 145, aravuga ngo: "Mana yanjye, Mwami wanjye, ndagushira hejuru, nzahimbaza izina ryawe iteka ryose, nzaguhimbaza uko bukeye, nzashima izina ryawe iteka ryose. Uwiteka, urakomeye, uri uwo gushimwa cyane, gukomera kwawe ndikurondoreka." Haleluya. Cyamba abami, yemwe bayobozi mufite imbaraga mu gihugu, cyangwa mukajya mubibaza ati: "Nyamara kuba nicaye ku intebe ni Imana." Ariko uzi umuntu ukomeye washyize Imana hejuru, nawe ajya hejuru kurushaho. Hari abantu rero bazi ngo gukomera ni ukurwanya Imana. Hari abantu bazi ngo gukomera ni ukuvuga Imana nabi, ni ugutema itabi wicayeho. Cyakora ndashimira Imana yihangana ikadutwara mu buntu bwayo. Buriya Davi, hari n'abatizera Imana bariho bazi ngo bare imbaraga zabo z'amafaranga n'ibindi n'ibindi, ariko buri gihe ibyo babimenya, babisobanukirwa iyo ubuzima buri kubasiga. Bari kubona rwose, bari kubona ya nzu, y'amafaranga, amamiliyoni, amamiliyoni, ntacyo bikivuze. Ni bati: "Nyamara ushobora kubona hirya y'ibintu nari mfite hari ikindi kintu." Haleluya. Hari umunyabwenge umwe, akanya kagiye, w'umuperezida, niba ari uw'Ubufaransa, babajije, bari bubona iminsi irembereye imusize, ava ati: "Koko ni irihe jambo wabwira abantu mu kuka ke kanyuma?" Ati: "Monseigneur, Monseigneur, Monseigneur." Mu gihe cye cyo kuyobora ntabwo yarigeze avuga Imana, birangira ari kuvuga Imana. Reka dusoze, reka dusoze. Mwakire ijambo ry'Imana. Cyane, urakoze ku bw'ijambo ry'Imana tugejejeho. Ariko nanone ijambo usorejeho rya nyuma ngo Imana, njyewe numvise Imana, hari ukuntu numva. Buriya umuntu asobanukirwa ubuzima ko bugira iherezo nyine, buri kurangira. Twebwe rero iyo burangiye hano mu isi, tuba tugiye, tuba twimutse kwa Data, nibwo tuba tugiye mu masambu yacu, mu mazu yacu, nibwo tuba tugiye iwacu hanyaho dafite. Ubwo iyo uvuze ubuzima, mpita ndeba ubuzima, ukuntu abantu umubiri ubarya. Wareba umurwayi wagira mu bitaro, ukareba ukuntu umubiri uri kumurya, kandi ukareba umubiri uri kumurya ukora igihe kirekire, yawushimanye igihe kirekire, yawuratiye abandi igihe kirekire, cyangwa se n'abandi barawumutinye igihe kirekire, ko warakunda urimo kumubabaza, ugahita wibaza ati: "Umubiri ni iki?" Ubundi umuririmbyi navuze ngo: "Umubiri n'ubusa uzabora, kudakorera Imana ukiriho ni ukwihemukira. Nyamutunzi mwese yari afite icyo bita imibereho, nyuma y'urupfu byararangiye." David, dusoze, dusoze. Ugahita wibaza ngo Dusoze. umubiri ni iki? Umubiri ni ubusa uzabura. Buriya umuntu utazi ibyo yirata, yirata umubiri. Hari n'igihe ngiye ngeze igihe ihungabana ry'umubiri riraje, natekereza ku muntu ukuntu turemwe, ngafata: "Ariko ubundi mu isi tuzacyura iki?" Yego David. Ko mbona amaherezo twese tuzapfa. Igifite agaciro ni Igifite ugukorera agaciro Imana. ku isi ni iki? Twebwe rero mu Mana niho dukomora ubuzima. Bundi ubuzima nyabwo, ubuzima buba ubuzima iyo buri mu Mana. Ko umubiri tubabaza ukaturya, tukara tutaryamye, tukara tutagize ute, twicara hamwe ngo dutuze, tukaba twirukanga kugira ngo umubiri wacu ukondebeho, rimwe tugahemuka, ugasanga ikibazo umubiri ni iki? Mubiri nyine. Ubundi umubiri ni iki? Eh? Kino kibazo reka ngisigaye ku bantu badukurikiye, batekereze ku mubiri, batekereze ukumva bumva biyumva uyu munsi. Noneho nibarangiza bahita bakurura atese: "Umubiri nujya kumbabaza bizaba bimeze biti?" Hanyuma tugeze muri ka kanya keza ko gufata nimero yawe y'umukozi w'Imana mu nyuma ya pasa. Nabakomeje kubateguza ati umuntu wese aze gufata nimero ya pasa, kuko gusenga nabo ni iby'ingenzi, ni iby'agaciro. Aka kanya, pasita, njya ngira ubwoba ko abantu bazagakunda kurusha uko bakunda akanya k'ijambo ry'Imana, kubera ko baba bazi ko bagiye gusengana n'umukozi w'Imana akabavuganira ku Mana. Buriya iyo baje Njya ngira ubwoba. Iyo baje tubaragiza Imana kandi tukabereka ibyo Imana yishimira n'ibyo yanga. Kuko njya ndeba ukuntu babahamagara, ndavuga ati: "Ariko Mana, eh? Muri aka kanya ntibazagakunda kuruta ijambo ryawe." Uretse ko nanone buriya. Nta handi ubuhungiro buri. Buriya abantu bashake bitonde, hirya no hino ku isi biri kubomborana, keretse abari mu Mana. Twebwe nitwe twikomeje, nitwe twumva mugifite akabaraga. Naho ku isi no hirya no hino amahoro biri kugenda byanga, kandi bashaka bagarukira n'Imana, kuko niyo zarema amahoro. Hanyuma rero reka dufate nimero yawe ku muntu wifuza gusengana nawe, aze kuko nta byoroshye. Ndabona nimero yawe. Ni 078245 826. Subiremo. Yego. 078245 826. Iboneka kuri WhatsApp. Iyo ni nimero ya Pastor Labani ku muntu wifuza kumuvugisha. Hanyuma rero akakorwa tugiye gukora, cyangwa se akantu gato tugiye gukora, niba wakunze ibiganiro byacu, wishimiye uburyo byagenze, ukunda ibiganiro tugenda tukugezaho, utarakora subscribe, kora subscribe ubu ngubu. Niba aribwo bwa mbere dukurikiye ukaba udukunze, kora subscribe. Ikindi kintu kiba ari cyiza, niba ufite inshuti zawe nibura nk'10, wabasharinga ikiganiro. Amen, amen. Wabasharinga ikiganiro kugira ngo nabo bakuremo ijambo ry'Imana, ariko inshuti ukunda wifuza ko zagira ubundi buzima bushya, zakonga kubohoka bundi bushya, zakonga kwakira imbaraga y'Imana bundi bushyashya. Kandi niba ubona hari ibitagenze neza, hari akanya basizeho ko gutanga ibitekerezo muri comment, wagenda ukandika igitekerezo cyawe. Hari ugushimira, hari ukuvuga ngo muhindure ibi, ariko nanone abatuza baduca intege bo ntago tubakeneye. Nubwo nabo baboneka, kuko na Yesu yageze ibicandege bwana. Ubwo rero ndibabura. Hanyuma rero ubwo cyangwa twari turi umwana ukuba uzi aho uva, ukamenya aho uri kujya. Twari turi kuri Gonarike TV ndetse na Ndi Umukristo TV, ahantu hose turabakunda. Nyuma y'uko dusoza ikiganiro, mbere y'uko dusoza ikiganiro cyacu, reka nsabe pasiteri afasha abo bantu bakurikira, abantu bafite ibyifuzo byanze gukemuka, abantu bafite uburwayi, abantu bumva batameze neza, bafite ibibazo bigiye bitandukanye, umuntu wabuze amahoro, umuntu ufite inyatsi, abo bose Pasiteri Abana bahurize mu isengesho rimwe, abasenga kugira ngo babone ukuboko kw'Imana, cyangwa se bakire indi mbaraga nshyashya, cyangwa se babone icyizere cy'ubuzima bw'ejo. Twe n'ahangaha turi gusoza ikiganiro cyacu, reka nsabe pasiteri abasengere. Mana Data wa twese dukunda, turagushimiye, izina ryawe niryubahwe. Yobu yavuze ko ushoboye byose, ndana kimwe cyarwaye imigambi yawe, kandi nanjye ndabyizera, ndabyizera, ndashidikanya, ndabyizera cyane kandi cyane. Nyemerera Data wa twese mwamuhoraho, ba bandi nsanganwe nabo urabazi, iteka ryose ndimo ndasenga, baba mama, b'abagabo, b'abakobwa, b'abasore, Data mu izina ryawe Yesu Kirisito, nyemerera ubane nabo, ubabere Imana, babere umuco, bagirire neza. N'abazumva kino kiganiro bwa mbere n'abazatubona bwa mbere, Data wa twese mwamuhoraho, sengeye indwara zabo, sengeye diyabete, sengeye kanseri, sengeye imitima, sengeye imivuduko, sengeye kugumirwa mu izina ryawe ryera, sengeye ibibyimba bya nyababyeyi, sengeye imigongo, sengeye imitwe idakira n'ahandi hose. Data wa twese mwiza, hari ibibazo, bose ubagereho. Barwaye ibifu bidakira, Data ndategetse mu izina ryawe ryera kugira ngo ikiganza cyawe kibagereho, kibagereho, kibagereho. Reforme de grade, haleluya, haleluya. Leleta yasef tuze kontane mene. Hari mushiki wacu dukurikiye, Imana imugiriye neza. Reforme de grade tayini mene. Mbonye yumvise kino kiganiro, mbona Imana iramutabariye muri cyo, mbonye Imana imutabariye muri cyo, mbonye Imana imuhembuye muri cyo. Levo de grade tuze kontane mene. N'uyu bari bamwirukanye ku kazi, bamuhaye warning, ariko Uwiteka aravuze ngo aragutabaye kandi atindanye nawe. Wede fodo tadone kontane mede grade. Levo tuze kontane mene. Hari abantu Uwiteka yubakiye, hari abantu Uwiteka yimuye. Kino kigeragezo cy'ubukonde kimazemo imyaka, ariko mbonye Uwiteka ashyizeho iherezo, ashyizeho iherezo mu kazi kawe. Byari byagucanze, wari uri gukora ugahomba, ariko Imana irakurwaniriye, Imana leleze vone medegre. Urakoze Kristo, urakoze kubana n'abana bawe, urakoze gutindana nabo Data twese mwiza, urakoze kubarwanirira, urakoze kubaha amakuru ndetse no kubasubiza. Izina ryawe nirishimwe. Ngano bane n'abana bawe, ubafashe muri byose, bajye neza muri byose. Niko dusenze Imana mu izina rya Yesu, amen, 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 amen.